Yes, nongeye kubaha ikaze mwese mwahisemo gukurikira OH Group TV. Nongera kwibutsa ko ahariho hantu ushobora gusanga amakuru menshi meza agiye atandukanye, tuntu n'utundi tuba twagiye tuzenguruka ku mbuga nkoranyambaga, haba twaranze icyumweru, hari utwo mubona mukavuga se bino bintu ni ibyanyabyo cyangwa si ibyanyabyo. Rero ahangaha niho hantu ushobora gusanga amakuru menshi meza yizewe agiye atandukanye, ushobora gukuramo ubumenyi bugiye butandukanye. Si n'amakuru gusa aba yiriwe azenguruka ku mbuga nkoranyambaga, ahubwo tugenda tugerageza no kubashakira utuntu n'utundi dushobora nyine kubungura ubumenyi, hakabaho n'ibyo umenya utaruzi. Nongera kwibutsa wowe utarakora subscribe, ukakora subscribe ugakanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu yose dukoze n'ibiganiro bijye bikugeraho ako kanya byihuse. Nje mugiye kubana nawe akaba ari Mugabo Derek, tugiye kubana mu makuru n'ibiganiro byinshi tugiye kugirana ahangaha ku bintu biba bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero nabateguriye ibintu byinshi utaruzi, ni amakuru menshi ndashobora kuba nakwita ko tuba twakuye mu nda y'isi, bitewe n'uko hari abantu bayumva bagakeka ko biri ibintu bidashoboka se cyangwa ari ibintu bitabaho, ariko nyine twigereraho byabereye nyiri bwite ko tuba dufite amakuru menshi meza kandi yizewe. Ku nkuru tubafitiye rero ni inkuru numvise nanjye numva birasa naho bintunguye cyangwa se byanambabaje cyane. Ni agahinda kumva umuntu w'umugabo yikubita hasi kubera inzara, birababaje mu by'ukuri. Iyi nkuru igira iti umugabo yituye hasi kubera inzara muri gare y'i Kampala. Iyi nkuru mu by'ukuri nkiyumva nabanje kugira ngo yenda ni kumwe usanga abantu baba bafite indwara zigiye zitandukanye, ariko nababajwe no kumva ko uyu muntu yikubise hasi kubera inzara. Inkuru ikomeza tubwira ko umugabo wamenyekanye ku mazina ya Kawarata yituye hasi ubwo yari muri gare nshya y'i Kampala, mu bikekwa ko ari inzara yabiteye. Bagenzi be bagerageje kumuhembura bamuha amata, ariko bibi byusa. Bavuga ko yari asanzwe atunzwe no gutwara imizigo y'abantu, ubu bikaba bitagishoboka kuko igihugu kiri muri guma mu rugo. Croix Rouge yihutiye kuzana imbangukiragutabara bamwihutana kwa muganga. Urumva umugabo nk'uyu nguyu wari usanzwe atunzwe n'umurimo wo kujya atwara imizigo y'abantu abatwaza bava ahantu hamwe se cyangwa ibindi, kumwe umuntu avuye nko mu ntara aje mu mujyi wa Kigali, bikaba ngombwa wenda ko yaba hari imitwaro iremereye yaba yitwaje. Uyu muntu rero nakwita tubita abakarani, yari asanzwe atunzwe n'akazi k'ubukarani, ariko urumva niba igihugu cyose kiri muri lockdown, bari muri guma mu rugo, sinyeka ko yenda ku kazi yari asanzwe akora yari akikabona. Ubwo urumva n'amafaranga yo kugira ngo ahabone ibyo arya byari bigoranye kuyabona. Ubwo rero akaba ariyo mpamvu bagenzi be bari bariho baravuga ko yaba yateye uyu mugabo witwa Kawarata kuba yakwikubita hasi. Mu by'ukuri nk'abantu yenda baba basanzwe bakora imirimo ibasanya ingufu, biba bigoye cyane kuba wambwira ngo ashobora kuresisita igihe runaka, igihe kirekire atarya, umubwire ko yenda ashobora kugubwa neza. Nkeka ko yenda n'imbaraga baba basanzwe bakoresha, ibyo baba baramenyereje igifu kwakira, iyo bibuze gato umubiri nawo ucika intege, ukabura icyo uri bukoreshe kugira ngo ukomeze kumaintaininga stability, kugira ngo umuntu akomeze abeho, agende avuge. Ibyo byose ni inkuru kandi nanone ni inkuru yo mu Buhinde, aho inkuba yishe 11 bari bahugiye mu kwifata selfie mu Buhinde. Iyi nkuru yo irababaje kuko harimo abantu bapfuye, ariko nanone kumva umuntu yapfuye arimo arifata selfie, sinzi niba yenda ari iterambere ryaje rikaba riri gutuma abantu bumva ko kugaragara neza, kuvugwa neza, ari uko ufite social media runaka ukoresha uzwiho cyane, nko kuba waba wifata selfie nziza, wifotoreje ahantu heza harenze. Ariko mu by'ukuri iyi nkuru irababaje kuba ari abantu 11 babuze ubuzima, ariko nanone
kumva ko harimo abantu noneho muri abo babuze ubuzima harimo n'abariho barifata selfie. Ni ikintu cyatandukanyije inkuru cyane n'izindi tujya twumva yenda bitewe n'uko haba hari izindi mpamvu zabiteye ako zitarimo yenda ibintu byo kuvuga ngo ni social media turi gushaka kudevelopa dufata za selfie. Iyi nkuru ikomeza tubwira ko inkuba yishe inkuba yakubise yica abantu 11 abandi benshi barakomereka ku cyumweru mu mujyi wa Jaipur mu majyaruguru y'Ubuhinde. Abo yakubise bari barimo bafata selfie mu mvura bari ku gasongero k'umunara mu nzu y'umutamenwa yubatswe mu kinyejana cya 12. Ikaba ahantu hakurura abakerarugendo benshi. Iyo nzira ahantu nyine hakurura abakerarugendo benshi baza kwisura bitewe n'uko yenda ahantu iri n'igihe yubakiwe. Urumva ni ibintu bya kera cyane, urumva mu kinyejana cya 12 ni kera cyane. Abenshi nkeka ko generasiyo iri hano nta numwe iriho ubu ngubu nta numwe wari wakavutse, ariko hakaba nyine n'ahantu hakunda gukurura ba mukerarugendo. Ubwo rero iyo mvura yake cyangwa izo nkuba zakubitaga, abo bantu bari bahugiye muri iyo nzu barimo bifata selfie ngo bashyire ku mastati batwike stati nyine muri make cyangwa bahindure za profile. Ubwo bari bamuhugiye muri ibyo rero inkuba niho yahereye ikubita. Mu bivugwa ni inkuru yakubise abantu benshi, gusa 11 muri bo bapfuye ndetse abandi barakomereka. Urumva rero si ubundi akenshi bakunze kuvuga ko niba n'imvura iri hiragwa irimo inkuba n'imirabyo, biba byiza iyo witandukanyije n'ikintu cyose gikurura amarezo, kuko buriya telefone nayo iri mu bintu bishobora kuba bya attractinga inkuba kuba yakubita umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nk'uko bakunze kuvuga ngo kujya munsi y'igiti, kugira ahantu runaka yenda uhurira n'ibyuma, ni bimwe mu bintu bishobora yenda kuba byagukubitisha inkuba ukaba nayo wasiga ubuzima. Rero mu byo bakunze kuvuga ko biba bigomba kwirindwa, nkeka ko n'ibyo n'ayo matelefoni bakoreshaga bifata amaselfie nayo arimo. Inkuru ikomeza tubwira ko umupolisi mukuru yabwiye abanyamakuru b'uwo munara ko uwo munara ariho hantu hakurura abantu kuri iyi nzu. Yongeraho ko abenshi bapfuye bari bakiri bato. Ubu nyine n'urubyiruko, kuko murabizi ko ikintu kijyanye na social media ku rubyiruko ni ikintu kimaze gufata indi ntera, kuko birashoboka ko cyane bimaze kugaragara koko hari n'umuntu ushobora kuba yamara umunsi adasohotse atagize n'ikindi kintu akora. Afite WhatsApp, afite Instagram yari gukoresha umunsi ukira niyo kurya yabyihorera apfa kuba yabonye izo bando. Nkeka ko yego ari ikintu yego cyiza cyuko twagize mu iterambere, turi no gukoresha niyo technology, ariko nanone nkeka ko ku rundi ruhande hari igihe bifata indi sura bikagaragara nabi ko ishobora kuba yakurura n'ubunebwe se, cyangwa igatuma umuntu nyine imitekerereze ihinduka. Nkeka ko burya nta kintu kijya kigira ingaruka nziza, gusa haba hariho n'izindi ngaruka. Inkuru ikomeza tubwira ko inkuba zimaze kwica abahinde bagera ku 2,000 kuva mu mwaka wa 2004. Imibare yerekana ko inkuba nazo ziyongereye ku kigero kiri hagati ya 30% na 40% kuva mu ntangiriro no hagati y'umwaka wa 1990. Mu mwaka wa 2018 leta ya Andhra Pradesh yo mu Buhinde yabaruye inkuba 36,749 zakubise mu masaha 13 gusa. Ubwo urumva nyine aha hantu ho bimaze kumvikana ko inkuba ziri kubakubita nta nubwo ari za nkuba umuntu ashobora kuvuga ngo ni utuntu dusanzwe tworoheje, uko kubyumva ntago ikigero kivuzwe. Nkeka ko wenda ari ikigero gitoya abantu bashobora kuvuga ngo ibi bintu biroroshye bakaba babinegirije. Noneho
wakubitiraho nuko haba hari ibigo by'ibihugu bishinzwe kumenya ngo inkuba ziraza gukubita gutya se cyangwa gutya ziteganyagihe. Nkeka ko iyo ikintu nk'icyo cyagaragaye, bimwe mu bintu bababuza ni bimwe bisanzwe: kuva munsi y'ibiti, gutandukana n'ibyuma, kureka ibintu bishobora kugukururira amarezo, kuko ari bimwe mu bintu nyine bishobora gutuma inkuba nayo yagukubita. Reka dukomeze n'iyi nkuru nayo, gusa yo noneho iranagayitse pe. Inkuru itubwira ko hafashwe umugabo akekwaho kurunguruka agafotora abagore bari koga. Iyi nkuru mu by'ukuri sinzi niba n'abandi ariko babyumva, gusa iyi nkuru iragayitse kuba wasanga umuntu w'umugabo ariho ararunguruka abagore b'abandi se, cyangwa niyo baba ari abakobwa akaba arunguruka, ndetse noneho akarusha akanabafotora. Si no kubarunguruka gusa ngo birangire, ahubwo aranabafotora. Inkuru ikomeza itubwira ko polisi yo mu karere ka Iganga muri Uganda bafashe umugabo ukekwaho kwinjira mu ngo z'abaturage arunguruka abagore bari kwiyuhagira. Uyu utuye mu cyaro cya Kantu, nk'uko abaturage babwiye Daily Monitor, yafotoraga aya mafoto mu rwego rwo kugira ngo azamure ubushake bwo gutera akabariro. Ni ukuvuga ngo uyu mugabo noneho uyu mugabo we aya mafoto si n'ikindi yakoresha, yenda ngo afite na business yakoramo ishobora kubimwinjiriza amafaranga, ahubwo we iyo amaze gufata no mafoto ngo ikintu amufasha cya mbere ngo ni ukongera ubushake mu gutera akabariro. Aya mafoto yayifashishaga kongera ubushake agirira umugore we mu buriri. Ni ukuvuga ngo uyu ngo Muzamiru Ndonga ufite mushiki we warungurutswe avuga ko abagore bamaze kuvuga ko barungurwa. Ni ukuvuga ngo uyu mutipe se cyangwa uyu mugabo we amaze kubigira nk'aho ari akazi se cyangwa icyo nakwita umuco, kuko siniyumvisha ukuntu ufungura urugo rwa mbere, urwa kabiri winjira ujya kurebamo indani. Sinzi niba aba yaratayiminze igihe bogera, ku buryo niba umuntu runaka agiye koga aziwe mu rugo akagenda ugasanga ari aho ngaho ahengereye, yego yinjiye muri dushe aracecetse, bamaze kugeramo yubuye kamera se cyangwa telefone yeguyeho gato ubwogera aho bogera aho ngaho, arangije atangiye gufotora muri make, ku buryo najya kuryama ari buze gufata telefone akanyura muri ya mafoto nakagira ubushake tayari kahita nyine ubwo n'umugore. Mu by'ukuri iki ni kimwe mu bintu bigayitse numvise ubwo nateguraga izi nkuru iyo yandangije pe. Indi nkuru tubafitiye kandi yo nta nubwo isanzwe, kuko nkeka ko yenda sinzi niba muri runo Rwanda rwacu byari byabaho. Inkuru ivuga iti umunyeshuri yashimangiye mu mutwe wa diregiteri umusumari wa santimetero 10. Ni ukuvuga ngo umunyeshuri yafashe umusumari wa santimetero 10 awushimangira mu mutwe wa diregiteri. Nk'uko mubibona kuri iyi foto, urabona diregiteri n'uyu w'amakote, urabona ko ishati yuzuyeho amaraso, ibipfuko mu mutwe, ariko noneho impande hano uyu musumari bashyizeho sinzi niba ari we ashobora kuba yamuteye, gusa uyu musumari ni munini, sinzi niba ashobora no kuba yajombyeho ku bwonko bukeya, kubera ko sinkeka ko uyu musumari bawuje mu mutwe ngo umuntu abeho. Ni amahire kuba atapfuye, ariko kuba yanawumujombye ntabwo abuze akantu kamwe cyangwa se bunarenga ashobora kuba yangije mu mutwe. Inkuru ikomeza itubwira ko umunyeshuri wiga mu mwaka wa 3 w'amashuri yisumbuye mu ishuri rya Anomi riri ahitwa Kericho muri Kenya ku wa 3 w'icyumweru,
kuwa gatatu w'iki cyumweru yashimangiye mu mutwe wa Diregiteri Geoffrey Rono umusumari wa inches enye zingana na santimetero 10 n'ibice 16 mu mutwe nyine ubwo akuye umunyeshuri. Reka dukomeze twumve inkuru kitubwira. Uyu munyeshuri utavuzwa amazina yakoze ibi nyuma yaho ubuyobozi bw'ishuri bwari bumwirukanye kuko yasabwaga kubanza kwishyura ideni abubereyemo. Uyu yasabwaga kwishyura amashiringi ya Kenya 150 nawe agasaba ko yahabwa igihe kugira ngo ashake ubwishyu. Iyi muri komeza tubwira ko nyuma yaho ubuyobozi bwangiye kumutega amatwi yahisemo gucunga Diregiteri wari urimo kugendagenda mu kigo nijoro amushimangira mu mutwe umusumari wa santimetero 10 mu mutwe, aramukomeretsa bikomeye kuko yakoresheje akabaho ashimangira uwo musumari. Ni ukuvuga ngo nta nubwo yafatishije intoki ngo agenda ajombe mu mutwe, ahubwo yashyize ku mutwe afata akabaho akubitamo kugira ngo nyine umusumari winjire nk'uko waba ufite ahantu runaka uriho uratera umusumari se cyangwa ikintu runaka uri gufatisha mu rukuta ugashyiraho umusumari ugakubitisha inyunosi cyangwa ibuye. We noneho yafashe akabaho ajya ku mutwe wa Diregiteri arakubita. Ubwo urumva aho harimo ubugome bw'indengakamere mu by'ukuri. Ikinyamakuru cya Star cyo muri Kenya kivuga ko ahubwo uyu musumari wari wa inches 6 gusa ibyinshi bivuga ko ari inches enye. Diregiteri yajyanwe kwa muganga mu gihe uyu munyeshuri we yahise aburirwa irengero nk'uko ubuyobozi bwa polisi muri Kericho Silas Matthew wemeje aya makuru avuga ko uyu mwana yahise aburirwa irengero nyuma yo gukora iryo bara abarahagana saa 3 z'ijoro. Ni ukuvuga ngo kumwe nijoro yenda abadiregiteri baba bari kuzenguruka mu kigo bareba abana bari muri etide. Uyu we yari yamaze gufata umugambi wo kuza kumushimangira ikintu cy'igisumari mu mutwe agakubitaho ku buryo biri bugere mu bwonko neza, kuko nkeka ko uyu mwana yego yari arimo ideni ikigo yasabye na nuko bamuha igihe runaka cyo kwishyura ideni abereyemo ikigo, gusa nubwo ikigo kitamwumvise ngo kimutege amatwi yenda cyumve nk'impamvu ari warasaba yenda igihe runaka cyo kuba yakongererwa igihe cyo kuzishyura. Uyu we kubyumva yenda ntabwo ikigo yenda gishobora kuba cyari kiri muri crise yatumaga bakeneye amafaranga angana gutyo, gusa umwana nanone we ntiyigize yumva ko hari impamvu yenda ishobora kuba yatumye babitindaho basaba ayo mafaranga, nubwo bwose batigeze bamuha umwanya ngo bumve icyo yabivugaho, gusa nabo bakabaye baramwumvise se cyangwa bakumva impamvu yenda bakamuha n'icyo gihe cyo gushaka ukuntu yishyura, hanyuma bikaza kumufasha yenda gukomeza kwiga bikarindana kino kibazo. Usibye ko nanone niba ikigo cyari kiri muri crise nk'iyo biba bigoye cyane kuba umuntu wamubwira ngo muteze amatwi agiye kukubwira ikibazo cye, kuko hari n'uba afite ikinyoma cyiza cyane ashobora kugutera kandi ukacyumva. Rero uyu mwana we nyuma yo kumva ko badashaka no kumwumva n'uburakari bwinshi yahise ategura igikorwa nk'icyo cy'ubugome. Sinkubeshye nkeka ko jye n'uwo mudiregiteri yari kuba yapfuye, ahubwo n'Imana yamurinze kuba atahise uyu musumari ugira icyo wangiza ku bwonko bw'uyu muyobozi w'ikigo, kuko
umusumari ungana gutyo kugera mu bwonko gukubita hakabaho ngo winjiremo indani aho wageze hose, nkeka ko byari ibintu nyine bikomeye se, cyangwa nakwita ko byari bibabaje pe, ko niba yamukomerekeje ko kagafatana kukaba hagatsindagiramo umusumari, byageze kuri pe. Reka dukomeze n'indi nkuru. Iyi nkuru yo yantangaje cyane, aho umukobwa w'i Kampala yashyize hanze video asambana n'abahungu 3 icyarimwe. Abantu 3 icyarimwe muri Uganda, sinzi impamvu yenda hari no myumvire yuko ibintu nk'ibi ngibi bidasanzwe byose biba bigomba guca kuri social media, gusa uko njye mbitekereza birarengereye. Inkuru nyinshi tuba turiho turumva zigenda zidasanzwe zitarigeze zivugwaho n'ahandi na hamwe, bikunze kugaragara ko ari zo muri bino bihugu by'abaturanyi. Inkuru ikomeza itubwira ko umukobwa wo mu mujyi wa Kampala utaramenyekana amazina, bivuga ko yiga Kitende, yashyize hanze amashusho ari gusambana n'abahungu 3 batandukanye icyarimwe. Ibyo ni urundi rwego. Muri iyi video eshatu ngufi, uyu mukobwa agaragaramo ari muri ibyo bikorwa biteye isoni, bagakekwa ko umwe muri abo bahungu, cyane ko abo batagaragara neza ari we waba warashyize hanze aya mashusho. Ni ukuvuga ngo umwe muri abo bahungu bari kumwe utagaragara neza mu maso niwe ushobora kuba yarashyize hanze aya mashusho, uko wamugane niba abandi bose bari kugaragara we akaba atagaragara. Sinibwira ko uwayashyize hanze ari umwe mu bagaragara. Ubwo rero yenda sinzi niba ari ibintu yenda byaba byateguwe, gusa nanone nkeka ko iki gikorwa mu by'ukuri kiragayitse. Sinkeka ko ibintu nk'ibi ngibi ari ibintu byo kwa Prodinga mushyire ku mbuga ngo abantu barebe. Ni ibintu muri make nawe ubwawe uba ugomba kubyibikira nk'ibanga, ntibikomeze kugenda bisakazwa hirya no hino. Ariko nyine urumva niba ababo wagira ngo babifashe nk'ishema gukora ikintu nk'icyo ngicyo, ahasigaye bagapostinga ku social media agiye atandukanye, abantu bakomeze kugenda babikurikirana babyishimire. Ni ibintu nkeka ko yenda bidashobora kuba, sinzi yenda niba hari indangagaciro se cyangwa kirazira baba bagenderaho. Gusa mu by'ukuri iyi nkuru nayo ni imwe mu ziba ziriwe zitrendinga hirya no hino ku isi, no ku social media baba bagiye bazitaginga mu buryo bumwe se cyangwa ubundi. Reka dukomeze n'izindi nkuru. Iyi nkuru yo ni inkuru ishimishije cyane, aho umugore yakangutse nyuma y'amezi 10 ari muri koma. Amezi 10 urumva ni tayari abari nk'umwaka uri muragera uruzura. Ubwo urumva none niba umuntu wari umaze nk'igihe kingana gutyo atumva, atabona, atagira gute, atunzwe n'ibyuma byo kwa muganga, ukumva ngo igihe runaka yakize nyuma y'amezi 10. Ubwo na bamwe mu bafamiliye be baba baramaze kwiheba, bavuga se uyu muntu azabaho. Nyine bisa n'ari ibintu bigoye kubyiyumvisha, kubyakira, bamwe batanabyemera. Yego, ariko nyine mu by'ukuri ni ikintu kiba gishimishije kubona umuntu wawe niyo bahita bakubwira ngo avuye muri koma, ubwo wamusura, mwavugana, ararya, aranywa, arahaguruka, yenda bigeraho ntabwo bari butinde mu bitaro ku buryo yarikavaringa agasubira mu buzima busanzwe mu rugo. Iyi nkuru ikomeza itubwira ko umugore wo mu Butaliyani witwa Christina Rose yavuye muri koma inyuma y'amezi 10, nk'uko bivugwa n'ibinyamakuru byo muri icyo gihugu. Uyu w'imyaka 37 yari yagize ikibazo cy'umutima muri Nyakanga 2020. Uyu yaje kubyara abazwe, bikekwa ko ubwonko bwe bwononekaye. Umugabo we Gabriel Suchi yavuze ko umugore we yakangutse avuga ngo mama. Suchi yabwiye ikinyamakuru cya Nazione ati ntabyo twari twiteze.
pe ntago muri make bino bintu bibayeho ntago twari tubyiteze pe. Ni ibyishimo gusa. Madame Rose yimuriwe mu bitaro muri Autriche mu kwezi kwa kane kugira ngo akurikiranwe mu buryo budasanzwe. Nyina n'uyu mugabo we bari iruhande rwe ubwo yakangukaga. Ni ukuvuga ngo nyuma y'uko hari igihe uba urwaje umuntu ukavuga uti byanga byakunda yemwe uyu muntu aramutse anakize byaba ari amahirwe, nyine akaba ari ikintu wamaze guhanagura mu ntekerezo zawe, ahubwo nyine ariko wakunda uvuga uti uno muntu turacyamukunze mukarwaza gusa mu by'ukuri mu bigaragara n'ibyumvikana ubona nyine ubona nyine byaba ari amahirwe kuba yava muri koma agakomeza mu buzima busanzwe. Ni ikintu yenda kiba ari icy'agaciro cyane kumva umuntu wawe wari warabuze, wari umaze igihe kingana gutyo, umuntu uri muri koma basa nk'utakiriho kuko ntabatekereza, ubwonko ntibuba bugikora neza, no gukura ntubugikura. Ukajya kumva rero ukumva umuntu wari urwaje arakiza avuye muri koma, aba ari ibintu bishimishije cyane. Reka dukomeze kandi n'indi nkuru. Iyi nkuru nayo mu by'ukuri nyine biratunguranye kuko hirya no hino ibi bintu bikunze kuvugwa mu bindi bihugu, usibye ko sinyaka ko hano mu Rwanda byari byatangira se cyangwa niba byaranatangiye sinzi ko birajya ahagaragara ngo bikorwe ku mugaragaro. Iyi nkuru iratubwira ngo umukobwa yavuze impamvu itangaje abakobwa bakwiye kwibanira n'abo bahuje ibitsina bakareka abagabo. Gusa nanone nubwo iyi nkuru iyo turi kuzitegura hari n'igihe ndeba inkuru nkavuga ise bino bintu bibaho yenda reka tujye tuvuga ngo ni mu bindi bihugu, ariko nyine mu Rwanda bibaye bihari mu by'ukuri sinkeka ko byaba bikwiye. Reka dukomeze twumve iki inkuru itubwira ko umuhanzi wo muri Kenya Natalie Florence cyangwa se Florence uzwi nka Naughty Flo yavuze impamvu itangaje itumye areka gukundana n'abagabo. Ubu akaba yikundana n'abo bahuje igitsina bitewe n'uburyo abagabo ngo nta keza kabo. Ingingo itangaje kuko akenshi bamwe badakunze kuvuga impamvu isa n'iyi yaba ibatera gufata icyo cyemezo. Ubwo yashyiraga ahagaragara umuziki we mushya, Naughty avuga ko yagiye ahohoterwa igihe cyose yakundanaga n'uwo badahuje igitsina. Ati icyo abagabo bose twakundanye bankoreye ni ukunkubita, kunca inyuma, kumbabaza, kunkomeretsa, kunkura amenyo. Mu by'ukuri umubano wanjye n'abagabo wari ugiye kunyica. Uyu muraperi avuga ko ingingo y'uko abagore bakwikundanira n'abo bahuje ibitsina, yagize ati abagabo bibwira ko ibitsina ari buri kimwe, birebaho cyane, bo bashaka ko bagira abakunzi benshi, ariko wowe w'umugore kirazira ko wamuca inyuma. Naughty avuga ko byamuhumiye mu mirari ubwo yajyaga atanga ibirego ngo bamuhohoteye kubera ko sisiteme yacu ntikora. Iyo udatanga ruswa ntibakumva muri make nyine. Ni ukuvuga ngo niba urukiko rwabo ushobora kujyanaho ikirego runaka udafite nicyo nakwita amafaranga yo gutanga nka ruswa kugira ngo nyine iki kirego cyawe cyumvikane, ntago bakumva muri make nyine. Ibyo uvuga ibyo ukora byose basa naho babikubye na zero, bakavuga ngo
wapi. Bakavuga ko nyine ibyo urimo byose muri make bakaba banaguca amazi ku buryo ushobora no kubagiza ikirego imbere bakabyakira, ukandika impapuro bakazakira bagashyira hariya, usohoka aho ngaho bahita badepoza muri puberi. Urumva nyine naho hano hantu harimo ubutabera, kuko niba umuntu yenda hohoterwa bigeze aha ngaha yakorewe akarengane, nawe urumva ibintu bamukoreye byatumye avuga ngo acitse ku bagabo burundu. Ni ibintu nyine nativuga ko bidashimishije habe na gake, kuko niba umukobwa nk'uyu nguyu afata umwanzuro akavuga ati oya jyewe abagabo wapi, agahitamo kuvuga ko bitakiri ngombwa ko akundana n'abo bahuje ibitsina gusa, muri make n'abo badahuje ibitsina, ahubwo agafata umwanzuro wo kuvuga ngo agiye gukundana n'abo bahuje ibitsina. Noti yakundanye yatandukanye n'umukunzi we Mustafa muri 2019 ku mpamvu byavuzwe ko zari izo gucana. Mustafa we yavuze ko Noti yamukubitaga. Ni ukuvuga ngo uyu mukunzi watandukanye n'uyu muhanzikazi we avuga ko nubwo uyu Noti avuga ko uyu mukunzi we yamucaga inyuma, uyu mukunzi we avuga ko yakubitwaga. Ni ukuvuga ngo uyu muhanzikazi yajyaga amukubita. Reba nawe gutaha niba yavuye muri konseri runaka akaza witwa ngo uri umugabo mu rugo igiti kikakubona, ubwo uyu mukunzi we areka gukubitwa mu rugo, umugore we akareka gucibwa inyuma. Ubwo rero niba akubitwa akajya gushaka abamuhoza, ni utuntu n'utundi tuba twagiye ducicikana ku mbuga nkoranyambaga, ariko nyine nk'uko mubyumva bari ibintu nakwita ko nyine biba bigenda bigoye kubyumva ngo uvuge ati yego bino bintu birashoboka ko byabayeho se, cyangwa nanone ukavuga uti bino bintu yenda hashobora kuba hajemo amakabya nkuru, ukuntu nyine ukavuga uti yenda ntibishoboka, ntibibaho mu buryo nk'ubwo bwose. Si niyo nkuru gusa kandi hari indi nkuru nanone yambabaje, usibye ko nanone yansekeje ku rundi ruhande, kuko numvise noneho biri no ku rundi ibintu byafashe urundi rwego pe. Ni ukuvuga ngo hano ho iyi nkuru iragira iti yagiye mu bitaro arembye kubwo kwiyiriza yasaba ko yabona Lamborghini yo guha umukobwa. Uvuga ngo bamutwaye umuntu yarembye, ariho aragwirirana n'umwuka wabaye muke, batwaye kwa muganga azira ko yiyirije akamara igihe runaka atarya, avuga ngo Imana izamuhe Lamborghini ahereza umukobwa bakundana. Uvuga ngo hari abantu bashobora kuba bagura urukundo muri ubwo buryo pe. Ni ukuvuga inkuru ikomeza itubwira ko umusore wo mu gace ka Bindula muri Zimbabwe rwagati witwa Mark Muranzira yaguye hasi arahwera pe. Ajyanwa mu bitaro, kubwo kumara iminsi 33 atarya, ngo arasaba Imana imodoka ya Lamborghini yo guha umukobwa bakundana. Hari igihe mu by'ukuri njyamo hano hari inkundo ziba zirimo uburozi, haba harimo nkurendera umwe muri bo bayaruruzi, undi sinibwira ko uyu mutipe ajya gufata uyu mwanzuro. Sinzi niba yari yabitekerejeho neza, gusa niba umuntu yitwa ngo barakundana, sinibwira ko byari ngombwa cyane ko yiyiriza ngo Imana imuhe Lamborghini. Sinzi niba Lamborghini biba ku rugo, ariko nyine mu by'ukuri no mu byumvikana iyi Lamborghini yari akeneye, sinzi ko yenda yari bushimangire ko bakunda. Ni inkuru ikomeza itubwira ko Muranzira yemeraga ko namara iminsi 40 n'amajoro 40 azahabwa iyi modoka ihenze, maze akayiha umukunzi we yihebeye. Iri jambo nayo nabuze uko mbyita, yaramwihebeye kuko ni ukwiheba, kuko sinyaka ko wavuga ngo nta hantu uri guhinga, nta hantu yenda uri bwibe, uravuze ngo ugiye gufata iminsi 40 utarya, ngo Imana igiye kuguheza Lamborghini. Sinzi niba Imana yego ishobora kubinyuza mu bundi buryo,
ariko uyu we yizeraga ko nyuma y'iyo minsi 40 azayimara atarya atananywa, ariyo iminsi n'amajoro 40. Yarangiza akambwira ngo ni nayisoza imodoka tayari Lamborghini iraza ahita yayihereza umukunzi. Si niyo kugendamo, si niyo kugurisha, ahubwo niyo guhereza umukunzi we ngo urukundo rwoge. Ni ukuvuga ngo iyi nkuru ikomeza itubwira ko byageze hagati ariko ararembera iyo misozi yitaruye yari yaragiye gusenga. Ayiwe, ni ukuvuga ngo yabaye nka Yesu, ajya no mu misozi yitaruye yitaza abantu, muri make arabanza ajya ahantu hirya, ahantu nyine batazamukura cyangwa atazahurira n'ibiryo, ahantu hitaruye umujyi. Arangije nyine atangira amasengesho yo kumara iminsi 40 n'amajoro 40 atarya, yihunza ibishuko byatuma ateshuka akagira icyo arya. Ikinyamakuru Mbale Times kivuga ko uyu musore asanzwe ari umuyobozi w'urubyiruko rusengera mu rusengero rwa Rising Saint Church. Ni ukuvuga ngo noneho ibintu wa musore burya bwose si n'ibintu yenda yamujemo gutyo gusa, urumva ni na komwe mu rusengero, kuko ni umuyobozi w'urubyiruko rusengera muri iri torero bita Rising Saint Church. Ubwo urumva nyuma yo gusenga abona wa mugari Imana ishobora kuba yaramubwiye ko kugira ngo umukobwa amufatisha ari ukuzajya mu rusengero akabanza agafata iminsi 40 atarya atanywa n'amajoro, kugira ngo umukobwa akomeze akundane nawe, ibintu bigende neza, hino urukundo rugaragara. Bagenzi be bari bamaze igihe batamubona, baramushakishije basanga yenda gushiramo umwuka, bamujyana mu bitaro bikuru bya Bindula. Ubu akaba ari gutora agatege. Aho nawe nyumvira umuntu yihaye iki, burya bajya bavuga ko Imana itanga ikigeragezo umuntu azashobora, ariko sinzi ko uyu mutipe yabitekerejeho agasanga bikwiye ko yakora igikorwa nk'iki kugira ngo bigaragare ko akunze umukobwa se, cyangwa yenda ari mu Mana cyane. Sinkeka ko yenda niba ari no mu Mana itari umuhishurira ubundi buryo bwo kubona Lamborghini bitari ukwikorera umusaraba utazashobora. Ukangaha muri komeza itubwira ko Maka Murangira w'imyaka 27 nta kazi agira, yashakaga kugurira umukunzi w'imodoka ifite agaciro k'amayero 150, ibihumbi 150 by'amayero. Ubwo ayo mafaranga iyo tuyashyize mu manyarwanda dusanga ari 2,12,375 n'amafaranga 320. Ngahibaza, nta kazi ugira, nta naho wiba amafaranga, n'amashuri ufite sinzi ko aguhemba wicaye, noneho ngakazi afite ngo ni umuyobozi w'urubyiruko rusengera muri uru rusengero. Sinzi niba hari n'agahimbaza musiki baba cyangwa se amaturo yenda abonaho, sinzi ko yari bunabona yagwiza ngo agire zino miliyoni ngo ajye gutwara ngo Lamborghini mu ruganda runaka ngazaneza abago. Muzi kuri iyi nkuru uyu mutipe ntabwo yabitekerejeho kabiri, kuko sinkeka ko niyo aramuka agishije inama pasiteri we w'uru rusengero yumushishikarize gukomeza ibyo yaragiyemo, kuko sinkeka ko umuntu muzima ufite ibitekerezo nta kazi agira, arabura gusaba yenda Imana ngo imuhe akazi azabona ayo mafaranga. Wari gusaba imodoka, ni nko gusaba imodoka nta nzu ufite ngo uzajya kuyiraramo, uyiriremo, uyikoreremo ubwiherero, ubwogero byose. Iyi nkuru yasoje tubwira mu muyobozi waho asengera Bishop Mawulu yavuze ko ahubwo uyu musore yaba yariyirije ngo abone akazi.
aha numva noneho pasiteri ko abizi ko bitashoboka, abashatse kumufasha kugira ngo abashe kumufasha kugira ngo agure iyo modoka, bagejeje hafi 1/3 cyakenewe. Ni ukuvuga ngo nyuma y'uko wa mutipe nyine yafashwe akajyanwa mu bitaro, yendaga guhwera ngo afite icyifuzo runaka, wa mugani Imana yaramusubije, itorero yarabimenya ko umusore wabo yarapfuye yishwe no kwiriza ngo azagure Lamborghini, baramuteranyiriza. Gusa ahangaha ikibazo nakwibaza, umukobwa bakundana buriya yababa muri runo rusengero byibuze ngo nawe yumve akaga karimo kahana amafaranga yo kugura imodoka agiye guturuka, ugasanga umuntu nta kazi agira, abakobwa aho babera babi arabizi ko nta kazi agira, ariko amuzaniye imodoka, arasetse arishimye, sheri urukundo ngo rutangiye kwiyongera, nkamugaragarije ko amukunda, kandi ubwo niba afite n'ubwenge aratekereza ko iyo modoka yayikuye yayibumbye, yamanutse mu ijuru yimwikubita imbere, aho ugasanga nabo barayemeye. Bwacye ejo mu gitondo ngo wapi, ngo nasanze nyine ngo utari gengo, ngo nturi iniga, ngo nyine turatandukana byihuse. Urumva rero uyu mutipe simubeshye ebana, nkeka ko ari ikintu gikomeye cyane yari yarafatiye umwanzuro, nubwo atakigezeho. Kurumva niba yahwiriye ku munsi wa 33 haburaga iminsi 7 yose, kandi ubwo urumva ntabwo yari wigeze, yari kuba yahwereye. Mu by'ukuri rero amakuru nk'aya ntitukayumve gutya gusa ngo tuyihorere, ahubwo tujye dukuramo n'ubundi bumenyi, tumenye ibintu byo kujyamo, tuvuge ngo yenda se iyo Mana gushobora kuyisenga ariko yenda ikaguhikira igihageze uzashobora. Nk'uyu nguyu sinyeka ko ari Imana yamuhaye kino kigeragezo, kuko ntiyagishoboye, iminsi 40 ntirangiye, kandi urumva noneho bagiye no kumuteranyiriza amafaranga, yenda yari bugenda akababwira n'icyo cyifuzo, ahubwo ati nyamuna mumfashe, dore rega ndi n'umuyobozi. Reka twikomereze rero. Nyuma y'iyo nkuru hari indi nkuru ivuga ko yasohotse ahaberaga ubukwe arigendera asize umugeni kubera ibintu 5 bitangaje sebukwe yari amusabye. Inkuru noneho numva yo itangiye kuzanamo ibindi bintu, ariko reka dukomeze twumve iki inkuru tubwira. Umusore witwa Okudiri wo mu gace ka Isialagwa muri leta ya Alabia muri Nigeria, yasohotse muri sale yaberagamo umuhango wo gusaba no gukwa. Nyuma yo gusabwa n'uruhande rwo kwa sebukwe ibintu bitangaje nk'uko bitamenyerewe mu bukwe, uyu musore yasabwe kwishyura birimo ibikoresho nk'intebe n'ibindi nkenerwa byahari bubera ubukwe. Ibiribwa n'ibinyobwa bifite agaciro k'amanayira 100,000, kwishyura inkwano 100,000 by'amafaranga yo muri Nigeria, yemeranyijwe n'impande zombi, yongeyeho 20,000 kuko yari yarateye indumuko. Ni ukuvuga ngo bagiye gusaba umukobwa babaca inkwano z'100,000 y'amafaranga yo muri Nigeria. Noneho bagiye gukora ubukwe kubera umuhungu yari yarijajayaga mutera inda umukobwa akaba yari atwite, ubwo ngubwo n'andi mafaranga bongeraho, bahise bongeraho ibindi 20,000, ubwo basabwaga 120,000 by'amanayira, niko nabonye babyita. Ni ukuvuga ngo nyuma yaho kandi yasabwe kwishyura amande 10,000 kuko yayobye akajya
ku rundi rugo rutari urw'iwabo w'umukobwa yaje aje gusaba no gukwa. We ni ukuvuga ngaho no kuba yenda ashobora kuba ataramenye neza aho umugeni we atuye, nayo nta yandi mpande bariho baragenda bamuca. Akomeza avuga ko yasabwe kwishyura ibindi bihumbi 15 byo gucururutsa abantu bakuru bari biriwe bamutegereje yatinze kuhagera. Mu gihe ataragira icyo avuga, bamusabye kureba mu bakobwa benshi bari bifubitse cyane kuva ku maguru kugeza ku mutwe, bamusaba kurebamo umugeni we. Abikoze aribeshya, bahita bamuca andi 15,000. Ni ukuvuga ngo abakobwa bose baragiye barabafubika nyine, barabahisha umubiri wose, baje barambwira ngo hitamo wawe. Handi rero usanga n'ubundi muba mugiye gushakana amaraso atarahura neza ku buryo akugeraho nyine mukahita ubyibwira. Uyu we nyine bamuhaye uwo mukino, agiye ahitamo nabi aribeshya, bahita bamuca ibihumbi 15. Ubwo urumva amafaranga yakomeje kwiyongera. Bijya kuzamba nk'uko Gistimania abitangaza. Okudili yasabwe kwishyura ibihumbi 450 bya minerivare bishyuriye umukobwa kuba yatangira kwiga amashuri abanza. Ariko sinkeka ko muri bino bihugu yenda iyo bavuze ngo bagiye mu bukwe nka gutya gusaba, ndabona aho yenda bishoboka ko bajya kubikora, bakabikora batumiye n'abantu, ku buryo ku ruhande rw'umukobwa bashobora kuguca amafaranga aho ako kanya utanafite, kubera ko urumva ahangaha bagiye bamunyuza mu magerageza runaka, kuba yari yayobye iwabo bongeraho amafaranga, kuba yananiwe gutoramo umugeni we n'andi mafaranga. Urumva nyine bagiye bongeraho amafaranga aho ngaho, kandi n'ubukwe abantu buzuye sare bateranye bari kuganira, bahuje ibiganiro bishimye, bageze aho ibyo nakwita ngo n'ubundi bari baje gusaba, ariko nanone bageze aho gutangira gutanga inkwano se cyangwa gusabwa inkwano, bagenda bamukoresha ibintu by'ibizami, ku buryo amafaranga yariho agenda yiyongera uko babyumva. Uyu musore witwa Okudili akimara kubyumva yasabye abari aho kumuha umwanya muto, akaba agiye mu bwiherero, ubundi ahita aburirwa irengero. Uyu yahise akuraho telefoni, abamubonye nyuma bakavuga ko bamubonye ari muri bisi iva ahitwa yerekeza i Lagos. Ushobora kuvuga ngo uyu mutipe yamaze kubona ibibaye, ahita basaba ko bamuha akanya akajya ku bwiherero. Nyamara mu by'ukuri si ubwiherero yashakaga, ahubwo nyine yari yabonye ko ibintu byamaze kuzamba, aravuga ati nta yandi mahitamo, nta kundi kuremwa guhari, reka nirengere n'ubundi bano bantu numva bangoranye. Muri rusange uyu musore yasabwaga kwishyura ibihumbi 510 by'amanayira, bitagira aho bihuriye n'ubukwe. Ubwo ni ku ruhande bidafite aho bihuriye n'ibyaguzwe se cyangwa ibikenewe mu bukwe. Ni ukuvuga tubishyize mu mafaranga yasabwaga 1,313,000 n'amafaranga 961 bitari ku bukwe, bidafite aho bihuriye n'ubukwe. Ubwo urumva ibyo bakodesheje, yenda ibinyobwa, ibyo bariye, iyo sare bakodesheje, urumva ibyo byose ni ibintu bagiye bakoresha, kandi ubwo urumva byo ntabwo biri muri ino miliyoni. Iyi miliyoni yo iraza ku rundi ruhande.
indi nkuru ahangaha noneho yo yanteye kubyibazaho cyane nkiyumva yansekeje, aho ivuga ko MC yasohotse mu bukwe arigendera atabuyoboye akimara gukubita amaso umugeni. Aho wahita wibaza ibintu byinshi. Iyi nkuru ikomeza itubwira ko umusangiza w'amagambo cyangwa se uzwi nka MC wari mu bukwe ahitwa Mwatate Taveta muri Kenya yasohotse mu bukwe arigendera atabuyoboye nyuma yo kubona ko umugeni ari umukobwa bigize gukundana kera bagatandukana. Ubwo yabayeho MC nyuma y'ahatandukaniye n'uwo mukobwa, none bibaye ko ahabwa akazi ko kujya kuyobora ubukwe se cyangwa kuba umusangiza w'amagambo mu bukwe. Agikubita amaso umugeni uje asanga ni umukobwa bigize gukundana nyuma bakaza gutandukana. Inkuru ikomeza itubwira ko ibinyamakuru byo muri Kenya bivuga ko MC yakundaga uwo mukobwa cyane ku buryo byamugoye kwihangana agakomeza kuyobora ubu bukwe, ahita arambika mikoro hasi arigendera. MC asanzwe ari mwarimu ku ishuri ribanza muri Kenya, yatandukanye n'uwo mukobwa nta kibazo bafitanye, ajya gushyingiranwa n'umusore utwara indege. Abari muri ubwo bukwe bavuga ko MC ubwo yamutumiraga ntiyari azi umukobwa uzashyingirwa. Ubukwe butangiye yahaye ikaze abageni nk'ibisanzwe, nyuma tugiye tubona ashyize mikoro hasi arisohokeye. Aba bombi ngo ntibari barigeze bashwana, uretse kuba umukobwa yarasuzuguye mwarimu ngo ntiyabasha kumuha buri kimwe ashaka. Ni ukuvuga ngo magorwa mwarimu yakundanye n'umukobwa, barakundana bombi kuko nta n'icyabatandukanyije, usibye ko wenda umwarimu yahembwaga amafaranga make, umukobwa agize gutya abona umugabo noneho ufite utwara indege, urumva amafaranga yari ari nayo, arangije ahita sinavuga ngo yaramukatiye, ahubwo nyine yahise amureka ajya gushyingiranwa n'uwo ufite iyo ndege. Arangije aravuga ati ubukwe burabaye, itariki barayitangaje, none bagezaho kujya muri mariage nyirizina. MC batumiye ni magorwa mwarimu ngo bakundanaga. Ubwo ndibaza niba yenda mwarimu yaramaze kubibona akavuga ngo kwihangana biramunanira akisohokera. Ubu ndibaza noneho uyu mukobwa we niba byarabayeho ko amubona bagahuza amaso, uyu we yenda yabifasha ate? Hano noneho hari n'inkuru yabiciye byo biracika pe, kuko biratunguranye, ni ubwa mbere byumviseho. Sinzi ko no mu Rwanda birabaho, sibye ko sinyeka ko yenda bibaye byarabayeho twaba tutarabimenya, gusa sinyeka ko byabayeho. Iyi nkuru yo yananshimishije cyane, nabonye ko hari ibintu yenda dushobora kuba tutazi ko bibaho, nyamara bibaho ubwo binashimishije. Iyi giti bashyingiranwe inshuro 4 mu kwezi kumwe, batandukana inshuro 3. Ni ukuvuga ngo inkuru itubwira ko umugabo n'umugore bo muri Taiwan baciye ibintu ku mbuga nkoranyambaga, ubwo ku mbuga nkoranyambaga kubwo gushakana inshuro 4 mu kwezi bagatandukana inshuro 3. Ni ukuvuga ngo bashakanye inshuro 4 batandukana 3. Byamenyekanye ubwo kompanyi umugabo akoramo imuhaye iminsi 32 mu gihe kiruhuko kimwe kingana n'iminsi 8. aba buri minsi 8 bahitaga batandukana bakongera gushakana.
umugabo akongera gusaba uruhushya. Aya makuru yemejwe na Minisiteri y'Abakozi ivuga ko nta kundi byagenda, amategeko yagombaga kubahirizwa. Uyu mugabo asanzwe akora muri banki, ari mu nkiko kubwo kwica amategeko y'akazi. Gusa biragoye ko muri Taiwan nta tegeko rivuga ko umuntu atemerewe kurenza inshuro runaka yaka uruhushya rw'uko agiye gukora ubukwe. Iyi ngingo benshi bagarutseho cyane bavuga ko bigaragaje icyuho mu mategeko, ariko bakanenga imyitwarire y'uyu mukozi wa banki. Ariko mu by'ukuri nubwo abantu yenda hano bari kumunenga, nkeka ko niba yenda uyu mukobwa bashakanye bajyaga bakundana, biyemeza kwanza barakundanye biyemeza gukora mariage, ibyo bivuyeho barashwana, ngo nyuma y'iminsi 8 baratandukanaga. Umugabo akongera agasaba imbabazi, bakongera bagatera ivi bwa kabiri, bakongera bagasezerana. Ubwo ngubwo izo nshuro zose ubwo ku kazi niko yahitaga ababwira ati mfite mariage, mumwe uruhushya njye kubigenza gutya na gutya. Ubwo ni ukuvuga ngo n'umugabo nyirizina we ntiyari afite kuvuga ngo yenda araza kureka kuvuga ngo ntabwo ari bukore ubukwe kandi basubiye gukundana. Ubu uko basubiraga gukundana basaba n'imbabazi direct bahita bajya mu bukwe, bakongera bagashwana, divorce igatangwa, ejo mu gitondo basubira mu bukwe. Uko urumva niba yarasabye yaramaze iminsi 38 y'ikiruhuko, kandi ubwo ngubwo batanga iminsi 8 ku muntu ugiye gukora ubukwe. 38 ubwo iyo uteranyije usanga harimo inshuro nyinshi zigera kuri enye bashakanaga. Ubwo bakongera bagatandukana, ejo mu gitondo bakongera bagatanga invitation ati ubukwe gutya na gutya. Ubwo nabo bagakomeza nyine bakabyakira, bakongera bagatanga impushya. Ubwo ahubwo ikintu nibazaga buriya nk'abantu batwerera bo byabagendekeye bite, ku buryo yenda bavuze ngo mu gitondo bakwatse utera inkunga abantu runaka, ejo barongeye kandi ubwo ni ba bantu bamwe nyine. Icyo gihe sinibwiraga ko n'ubwo bukwe yenda nk'uko babivuga bwagendaga buba nk'uko babivuga koko. Indi nkuru kandi niyo umuyobozi mu by'ukuri nanone ahangaha byagayitse, uko kuri iyi foto urabona ko yafashwe igaragaza uyu mugabo ebana, uko indoro ye bigaragaza n'uko isura bigaragaza n'amaso ye, biragaragara ko ntabyita nko kugira, ntabyitira ari muri make. Nk'uko ushobora kubona umukobwa yambaye mini, hari isura ugaragaza iyo uri kureba ibintu nk'ibyo ngibyo bigasa naho byakwatractinze, hari ukuntu bigaragara nyine pe. Iyi nkuru yo yagize iti Meya Lukwago yabonywe arabya indimi ku mabuno ya Winnie Nwagi. Mwayibaze noneho meya ni na meya wa mugabo ni ukuvuga ngo meya w'umujyi wa Kampala, meya w'umujyi wa Kampala Elias Lukwago Salongo yagaragaye yarangariye amabuno y'umuhanzikazi Winnie Nwagi bari bahuriye mu birori. Nwagi nusanzwe ujya inyuma hashotorana, yari mu bahanzi bari baje gususurutsa abari bitabiriye ibirori bya nyuma yo kurahira kwa Lukwago. Abari aho babibonye ko meya Lukwago yari
yarangariye amabuno. Gusa bimwe mu bitangazamakuru muri Uganda bivuga ko amazi yari yuzuye akanwa. Ni ukuvuga ngo yari yicaye yamaze kurahira ko agiye kuyobora umujyi neza, yamaze kuvuga imigabo n'imigambi, yamaze kwerekanwa nk'umuyobozi mushya ugiye kuyobora uyu mujyi. Ariko mu by'ukuri kuba yaba ari yego n'uyu muhanzi yego byavuzwe ko afite amabuno asanzwe ashotorana, ariko nyine nanone kuba uri meya ugiye kuyobora abantu runaka, ukaba ugiye kuyobora umujyi ukomeye gutyo, bakagufatira mu kintu nk'icyo ngicyo, nkeka ko rwose mu by'ukuri abantu biba byakoze iyindi shusho, kuko sinkeka ko uba uri butahe no mu rugo rwawe ntibiguteye isoni kuvuga ngo uri meya. Abanyamakuru hirya no hino baba bari tayari gufotora ikintu cyose kiri bubace mu maso. Ubwo rero nk'umuntu yafashwe ari mu bikorwa nk'ibyo ngibyo, sinkeka ko nta kantu k'ishusho itari nziza bishobora kuba bisiga. Muri ikomeza itubwira ko Breezy iti Lukwago yari hafi yo guta imbobi ubwo yitegerezaga uko Ntwagi yizunguzaga mu gihe yaririmbaga. Ni ukuvuga ngo umuyobozi aho kugira ngo yenda akurikire ubutumwa buri mu ndirimbo, we yari ari kureba inyuma h'umukobwa, ari kureba uburyo ari kumanga nyine, ari kujegera, umuntu ari kwinyonganyonga. Ubwo ngubwo tayari amazi ngo banditseho ko amazi yari yamaze kuzura akanwa rwose. Meya aha ngaha yari yamaze kugaragara pe. Uyu mugabo w'imyaka 51 afite abana 6. Ubusanzwe ntakunze kuvugwa mu gukururana n'abagore, azwi cyane mu mpaka z'amategeko na politiki. Umugabo w'imyaka 51 ufite abana 6, yafotowe rwose ari kureba ku kibuno cy'umukobwa, hafi no guta inkonda, yari hafi kwikubita hasi yabategutse gato. Iyi nkuru rero ukiyumva ushobora kumva yenda ari ibintu biri aho ngaho bisanzwe bitafata indi sura runaka byagaragaza, ariko mu by'ukuri ntago wakwibwira ukuntu meya mu by'ukuri yafata umwanya uhagije akitegereza ikintu nk'icyo ngicyo nyine kugeza naho bamufotora, kuko urambwira ngo ntago kamera zafashe, ntago zirebera ahantu hose icyarimwe. Mu by'ukuri kujya gufotora meya ugasanga rwose ibijyanye no kuba yakurikiye ibitaramo wapa, ahubwo we hari ahandi hantu ari kwirebera. Mu by'ukuri ni ikintu kiba navuga ko kitagaragara neza, kuko nk'uko iyi foto ibigaragaza, murabona ino ndoro, uyu musaza nduza ari umusaza w'imyaka 51, ntago mu by'ukuri si umuntu wo kuvuga ngo hari ahandi yarebaga kuko ijisho yabigaragaza. Ntago wavuga ko atari ari kureba ku kibuno, kuko kamera yafotoye neza imufata ari kureba hehe, inyuma h'uyu muhanzikazi witwa Winnie Ntwagi. Ubwo urabona hari ukuntu abakobwa baba bari kuririmba kugira ngo nyine ashimisha abafana se, cyangwa ya attracting nyine abakurure babe attentive, nyine bakurikirana ibyo ari gukora se cyangwa izo ndirimbo ari kuvuga, bakagerageza buryo kibinyonga bikaragamo kugira ngo yenda ashobore no kuba yarabikoze agira ngo ashimishe abantu bari aho ngaho. Gusa nyuma bikaza kurangira araruye na meya akava mu byo yari arimo, nyine amaze yego nyine yabaye umuyobozi kibamba, ariko nyine nanone ntabwo bimubuza kwitegereza hirya no hino ngo amenye se aba bahanzi ibintu bimeze bite. Iyi nkuru rero akaba ari nayo itugejeje ku musozo w'uyu tuntu n'utundi tuba twabateguriye, ibi biganiro tuba tubafitiye. Mbibutsa ko ahariho hantu ushobora gusanga inkuru zishobora kuba zakwigisha, zikagufasha mu buryo bumwe se cyangwa ubundi. Hari ibintu byinshi tuba twagiye tuvugamo, ugasanga wenda hari ibyo utakekaga ko bibaho nabyo bibaho, ukaba wagira icyo ubyigiraho.
yaba ari n'ibyo ufite wakoraga bitari byiza ukaba wahindura. Ni nk'inyigisho, usibye ko nyine nanone tuba turi kugenda tubabwira ibyiriwe bitambuka hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga. Nibutsa wowe utarakora subscribe, gukanda subscribe, ugakanda no kunzogera kugira ngo ibiganiro byose tuzajya dukora bijye bikugeraho kandi vuba. Njye mwari kumwe, nkaba ndi Mugabo Derek, reka tuzasubire mu kiganiro cy'ubutaha.